Ibihe byiza kuri mwe inshuti z'akadasohoka za Imbaduko TV, amahoro y'Imana n'abane namwe. Tugeze muri wa mwanya mukunda muri benshi, aho tubacira imigani ibahugura ikanabasusurutsa. Imigani ivuga ku nyamaswa zo mu ishyamba, izo mu ngo, inyoni zo mu kirere ndetse n'ivuga ku bantu. Nge ugiye kubacira umugani w'uyu munsi ndi Jean-Claude Mbarushimana, ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Rekanze mbacira umugani, babambuza umugani, nuzavika ntarange azasanga ubukombe bw'umugani buziritse ku muganda w'inzu. Ubusa bwaritse ku manga, umuyagura bwarurira, uruvu ruravugiriza agaca karacuranga nyina musambi sabagira inanga. Harabaye ntihakabe, harapfuye ntihagapfe, hapfuye imbwa n'imbeba, hasigara inka n'ingoma, kera habayeho. Icyo tubasaba mwe mukidukurikira aka kanya ni ugukanda subscribe, like na share, ubundi ibiganiro Imbaduko TV ibategurira bikajya bibagiraho nta nkomyi. Uyu munsi rero twabateguriye kubacira umugani wa Nyabami. Kera habayeho umwami akagira umukobwa witwaga Nyabami. Yari aturanye n'umugabo wabyaye abakobwa babiri aribo Bamunenge na Barikame. Abakobwa bamaze gukura bajyana kwahira. Nyabami apfunyika impengeri kuko yari umukobwa w'umwami. Bagenzi be nabo bapfunyika imboga baraboneza bajya kwahira. Bageze aho bahira, barahira baragwiza, barahambira barikorera barataha. Nuko bageze iruhande rw'umugezi baratura bararya. Bahamagara Nyabami ngo aze basangire, aranga arya wenyine. Barangije kurya baroga. Nyabami akaba yambaye inigi, azikuramo azifasha ku nkombe ajya kwiyuhagira. Bamaze kwiyuhagira baragenda. Bageze mu nzira, Nyabami yibuka ko yibagiriwe inigi ze iruhande rw'umugezi. Abwira Bamunenge ngo muherekeze, undi ati herekezwa na twa duhengeri wariye wenyine ukatwima. Nyabami agenda wenyine. Ageze aho yataye inigi ze arazibura, abona igisimba. Arakibaza ati mbese ubukuru nta nigisange wabonye? Kiramubwira kiti ngwino nziguhe. Nyabami araza, igisimba kimushyira mu ruhago kiramujyana. Kigera ahari abantu babagara, kirababwira kiti nimumpe ku mpamba yanyu babyinire uturimburimbo. Bati tubyinire turaguha. Gikubita ku ruhago. Nyabami ati najyanye na Bamunenge igihe dusoromye dusamuruye, nsanga marumbira rumbaraye. Niba ari se wabo nimwiyumviraho, muzamenye ko Nyabami yaguye kure. Umukecuru wari muri ba bandi babagara yumvise iryo jwi ririmba, abwira igisimba ati subire mwako kabyina. Igisimba kirongera gikomanga ku ruhago. Umukecuru amaze kumva arakibwira ati nsigira urwo ruhago maze ujye kumvomera amazi ku mugezi, nugaruka uraza nguhe ibyurya. Ati ngiyo na Nyakabwana ijye kukwereka aho umugezi uri. Umukecuru agiha urutete ati dore ikivomesho maze unyaruke, dore nshyize inkono ku ziko idashirira, nta mazi nsigaranye. Igisimba kimaze gutirimuka, umukecuru akura Nyabami mu ruhago aramuhisha. Rwa ruhago arwuzuzamo amabuye aratwikira. Mu nzira igisimba kigenda kibwira Nyakabwana kiti tunyaruke sha. Nyakabwana ita amaguru narayameze, waba ari wowe unanirwa. Igeze ku mugezi igisimba kiravoma, nuko vomesha urutete nyine. Bimaze kukiyobera kigaruka kwa wa mukecuru ntamazi. Nyamukecuru ati dore uruhago rwawe wigendere, ibyo kurya nta n'ibihari, dore inkono yashiririye, nagutumye amazi ndategereza ndaheba. Igisimba kiti kivomesho cyananiye. Umukecuru ati iby'abatesi sinabimenya, twakunaniye rute kandi ari rwo nsanzwe mvomesha? Ati genda mviraha. Igisimba kiranduruka. Nyakabwana isigaye iseka iti tumukenyeje rushorera. Igisimba kigeze ku musozi wirengeye gihamagara abana bacyo kiti muracanwa rugi mbazaniye inyama. Ubwo kibwiraga ko Nyabami kiri mu ruhago. Kigeze muhira kiti bana banjye ndabahahiye, gipfunduye uruhago
gisanga ari amabuye arimo. Abantu ko bakagikanuriye n'amerwe menshi babonye ari amabuye kizanye, bataye ubusa inyama ntituzirara, nuko baracyahuka barakirya. Naho Nyabama amaze kumenyera kwa mukecuru no kuvuga uko byamugendekeye, umukecuru amusubiza iwabo. Umwami se wa Nyabami aramugororera. Nyamukecuru asiga bwiye Nyabami ati, ntuzongere kunena bagenzi bawe. Iyo musangira impengeri baba baraguherekeje gushaka intege zawe. Kuba waragiye wenyine nibyo byatumye igisimba kigukengera kikagutwara. Sinjye wahera, hahera umugani. Mwakoze cyane kudukurikira nshuti bakunzi va Imbaduko TV. Tumaze kumva rero umugani mwiza cyane, umugani uryoshye, umugani ushobora kukwigisha ndetse ukanagususurutsa. Ni umugani w'umukobwa Nyabami, umukobwa w'umwami wazise gusuzugura bagenzi be. Bakunzi bacu rero, nk'uko duhora tubacira imigani igiye itandukanye, imigani myiza, imigani nk'imwe mu buvanganzo nyemvugo bwo muri rubanda bumwe abanyarwanda bo hambere bifashishaga bataramu bwabo. Aha ngaha rero mwiyumviye umukobwa Nyabami. Nyabami ni umukobwa w'umwami, ni ukuvuga ko ari igikomangoma. Uyu Nyabami rero kuba yari umukobwa w'umwami byatumye yumva atari umukobwa nk'abandi, yumva afite icyo arushije bagenzi be, bimuviramo no kubagirira agasuzuguro gakabije. Mwabyumviye ukuntu bajyanye, we afite impengeri, abandi bafite imboga, akanga ko basangira impengeri ze bakarya imboga zonyine. Gusa aha ngaha yibwiraga ko bamukeneye, we atabasha kubakenera. Mwanabyumviye kandi ukuntu yaje kwibagirirwa inigize ku mugezi, yakenera ko bamuherekeza kuzishaka, nabo bakamwibutsa ko yabahemukiye arya impengeri wenyine. Burya koko ngo akanwa karya ntiwumve, niyo kavugije induru ntiwumva. Mwumvise rero ibyamubayeho ageze ku mugezi, uko igisimba cyamujyanye. Nubwo yagize amahirwe agakizwa n'umukecuru, ariko ahangaha byari ukugira ngo azabashe gukura isomo ku gasuzuguro yagiriye bagenzi be. Bakunzi bacu rero, ahangaha isomo mwaryumvise ni isomo ritwigisha gucisha make umuntu akicisha bugufi igihe ari hejuru. Ntiwirate kuri bagenzi bawe, kuko burya iby'isi ni gatebe gatoki, uyu munsi umuntu aragukenera nawe ejo ukamukenera. Uyu mugani rero wa Nyabami, umukobwa wazize gusuzugura bagenzi be, watwigishije amasomo menshi. Niba ari ubwa mbere uyu mugani ari uwa mbere ukurikiye kuri Imbaduko TV, icyo tugusaba nta kindi, manuka o hasi ahantu hari akantu gatukura kanditsemo ijambo subscribe, urikandeho urebe naho ngaho iburyo kandi kuri iyo nzogera, bizagufasha kugira ngo ibiganiro byose tugutegurira ujye uhita umenyeshwa ko tugishyizeho, maze ubashe gususuruka ndetse uniga. Nimugira amahoro.